abakunzi bacu bakunze urugo rwacu kuri Ganza ndetse no kuri tsinda twongeye kubasuhuza mwese aho muri hose mukomere cyane abari mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi mukomere twongere tubasuhuze cyane hano mu karere dutuyemo mu Burundi, Congo, Uganda, Kenya, Tanzania ndetse no muri Afurika mwese mukomere cyane hano mu Rwanda mu ntara Amerika Uburayi Aziya hose na za Canada mwese tuyarukirane wacu rero bimeze bitengira ngo uyu munsi hiriweho somwa ry'urubanza rwa Kazungu amwicanye ruharwa wamamaye wisha abantu kakahava rwose ajugunya ngo mu byo bagira gute abantu bamwe bakavuga bati twaratatse twagize gute uyu munsi niho hasomwe habayisomwa ry'urubanza rwe akatirwa rwose igihe abantu biremereye cyane ariko bizarangira bite bo ngira ngo abatigiye batanga ubuhamya bwinshi ku byerekeranye Kazungu uburyo bamucitse bagakomera uburyo bagiye barega penshi ngira ngo turabyumva turabizi turanagaruka hano muri Senegal ku gitutu cy'abaturage rero bokeje wari perezida waho buryerega nibyo mbabwira nti abaturage bibitse mu imbaraga zirenze za perezida zirenze iby'ibifaru zirenze iby'indege n'ibisirikare abaturage burya iyo bavuze bati turabyanze ibyo kuvuga ngo wowe ngo urabiba cyangwa se urakoresha ibiki byo ntago bibaho nta muyobozi urusha imbaraga abaturage na burya ibyo bashobora gutera ubwoba umwe babiri batatu bane batanu ijana igihumbi ariko miliyoni ntago bayiteye ubwoba kubera igitutu rero muzi ko hariya nk'uko turi bubigarukeho Senegal bavuga bati turashaka kongeza igihe cy'amatora amatora akazaba mu bihe bizaza kugira ngo perezida uriho wenda nawe bikorere ibiseke babijyane bati niwe dushaka kongera gutora nuko nguko reka rero tugaruke neza turambura inkuru yacu ariko nongere mbasabe gukora subscribe like ndetse na share ku biganiro byacu nongera mbabwira nti mwo kuba kure yacu kandi mukomeze mubane natwe kuri ibi biganiro nuko rero ni Kazungu wakatiwe gufungwa burundu ngira ngo niyo gihano kiremere hano mu Rwanda iza burundu z'umwihariko n'ibyo gupfa byavuyeho hazaho burundu avuga ko urukiko rw'isumbuye rwa Nyarugenge rwahamije Kazungu Deni ibyaha byose ashinjwa uko ari icumi rumukatira imyaka igifungo cya burundu ntago igira igihe cyayo ni icyemezo cy'urukiko cyafashwe kuri uyu wa munani werurwe tariki ya munani werurwe rero ni umunsi w'abagore n'abagore benshi nibo yishe mu Rwanda hakundaga kuba ikiruhuko nabonye na Hagame ngo yavugiye ijambo imbere y'abantu benshi ngo ariko kwibinga ariko nabonye ari abadamu benshi ahubwo nibajije abo badamu ahantu baturutse kandi mu Rwanda nta kiruhuko cyabaye imbwirwaruhame yabaye nta bacamanza barimo kandi harimo abagore nta barimo barimo harimo abagore nta niba ari abagore baturutse mu zihe nzego bateranira muri ruriya rwego z'intuza ndetse turaza kubigarukaho si nibaza impamvu umunsi w'abagore utubahirijwe nk'uko wakagombye kubahirizwa tukabona ngo habaye imbwirwaruhame yo kugira icyo babwira abagore ni icyemezo cy'urukiko cyafashwe kuri uyu wa 18 kuri uyu wa 8 werurwe 2024 ibya Kazungu yahamijwe rero birimo kwica ku bushake gusambanya ku gahato iyicarubozo kwinjira mu makuru ya mudasobwa cyangwa uruhererekane rwa mudasobwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko guhisha umurambo gukoresha ibikangisho no gufungisha no gufungira umuntu ahatemewe ibi byaha ni byaha bikomeye cyane ngira ngo Kazungu ugiye kureba ibyaha yakoze birenze ari mu bantu bakoze amahano cyane cyangwa birenze cyane imiryango yarihanaguye yararize yagize gute mu rubanza rwo rwabaye tariki ya 9 Gashyantare tariki ya 9 z'ukwezi kwa kabiri mwaka 2024 ubushinjacyaha bwasabye urukiko guhamya Kazungu ibi byaha byose hanyuma rukamukatira igifungo cya burundu ndetse acibwa n'ihazabu ya miliyoni 10 nuko bwo Kazungu yemeye ibi byaha byose asaba urukiko kumworohereza igihano abishingiye kukuba yaratanze amakuru yarakenewe mu gihe cy'iperereza ariko ntabwo yatanze gitarana bariko yarakoze bahano yasobanuye ko yakoze ibi byaha wenyine ahamya ko yabikoranye ubunyamaswa kandi nta gisobanuro na kimwe yabona ku cyo yari agamije kuko ataramenye ku buryo byakwitwa ko yashahaga amaramuko ngo kuko ngo ataramenye ku buryo nyine bavuga ko yaravuga ati kubera ko ntago nari nkenye ku buryo ibi byavuga ko nabyakwita amaramuko Kazungu rero yatawe muri yombi kwitari muri Nzeri 2023 ubwo abagenzacyaha rero bavumburaga umwobo yatabyemo imirambo
yabo yemera ko yishe. Uyu mwobo rero wari mu gikoni cyaho yari acumbitse mu kagari ka Busanza, umurenge wa Kanombe mu karere ka Gasabo. Reka rero twibutse yuko nubwo bavuze ngo abagenza cyaha cyangwa yari ijyanye ibintu bya kazungu, twibutse ko twagiye tubona ubuhamya bw'abantu benshi cyane bagiye banyuranye muri segiteri zose zinyuranye z'ubuzima bw'abantu. Abagore bavuga ati twege twanahavuye twambaye ubusa rwose kazungu twiruka nkaho hari imiryango bavuga ngo yagiye kurega yabuza abayo ati yavirwa kuvugana na kazungu. Mbega twagiye twumva ubuhamya bwinshi, ndetse wumva abantu bavuga bati twege twari twaratanze n'ibirego kera, ariko abantu bibaza none wabonaga ko sinzi n'umusaza nigeze kubona navuga ati se umuntu wakoraga ibi ngibi hano, umuntu wagira kuri ya ati mbega ku bintu byinshi ukabona ko ibintu bya kazungu hari utamenya ikintu cyari gikomeye kiri gusa. Ariko we yihagazaho mu rukiko ntawe yashinje ati tubikorana n'ibi n'ibi, ariko ntiwiyumvisha hamwe baravuga bati kazungu acuruzaga ingingo. Ibi ni ibintu byagiye bihita mu itangazamakuru cyane ati ingingo z'abantu ibiciye, ariko urabona ko hano ku byerekeye gucuruza ingingo hano urabona ko mwibi byaha ntago bigarukaho cyane, kuko bigiye mu ibyo ngibyo bavuga ngo zagurishwaga hehe, zacaga hehe, zagendaga mu ihende gitasatswe, byacaga sepanya, byacugaga kuwe mupaka, habaga harinde kuwo mupaka iki gihe, ugasanga bikuruye abantu benshi muri rusange. Nibyo rero bya kazungu ngira ngo we yaragiye yemerera icyaha aravuga ati rwose ibi ngibi ntawe twigeze tubikorana, ariko nta n'ikisobanuro nabona muri rusange, nta gisobanuro avuga ati kisi nabona igisobanuro, igisobanuro se nakibona he ko ntari nanakenye ku buryo byakwitwa ko ntari ndi gushaka amaramuko. Ariko ikigaragara ntushobora kwiyumvisha ukuntu kazungu ko yicaga abantu kano kageni, kandi arabataga ubuhamya ati yaratubwiraga ngo tubanze ngo ugiye arango banze ugiye kunyara ngo bakagira gute kubyabanze. Mbega ni ibintu byinshi byavuzwe ku rubanza rwa kazungu, ariko nkurikije uko byavuzwe kuri social media nibyo twagiye twumva. Noneho tukurikije nuko nibivuzwe muri urukiko, urabona ko mu by'ukuri ntago uko mbibona ntago byigeze byinjirwamo neza ukurikije iby'abantu bavuga. Ubuze niba bavuga bati yakoreshaga aba bantu ati mwicara tubanze mbasuzume n'iki, ibyo ntibyageze mu rukiko bwe kuki tubasuzumaga abantu, wenda byerekane niba izo ngingo hari ahantu yazigurishaga n'ibiki byose. Ntekereza ko keretse niba wenda urubanza uko rukuba atari ko hano bagenda baruvuga, ariko ikigaragara nuko ntibavuga bati ibyaha kazungu yahamijwe rero birimo kwica ku bushake, gusambanya ku gahato, yica rubozo, kwinjira muri za mudasobwa cyangwa se uruhererekane rwa mudasobwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko, guhisha umurambo, gukoresha ibikangisho no gufungira umuntu ahatemewe. Hararumva rwose ko nta byaha ibyo ngibyo byo gucuruza intuza bizamo bino, ngira ngo hajemo gucuruza byaba ibyaha by'uruhererekane, kandi iki kintu cy'uruhererekane urabona ko ari cyo kintu kirinzwe. Kirinzwe kugira ngo wagurisha wicaga umuntu ukamukuramo urugingo ukarugurisha nandi, rwacaga hehe, rwagendaga rute, ese umuganga wagufashaga kutari umuganga ninde, niwe wabyifashaga. Urumva ko hano habayeho cyo bita gukamufura cyangwa se kubika ibanga cyane, niba ibyo bintu uko byarabaga. Ariko nta wakwibaza ukuntu umuntu yica abana mpinema gusa, abana benshi imiryango yarihanaguye, abana baburiwe irengero benshi, abakobwa baburiwe irengero, abada biki byose strategy yagenda akoresha abanje gutereta abagore kayi cyangwa guti ibyo yagiye bakorera. Ibi rero ni ubunyamaswa burenze ubundi bunyamaswa, ariko burya Imana ihorihoze. Nubwo yaba avuga ati ni njye wabikoze njyenyine, kandi hari abandi bantu babyihije inyuma cyangwa se baba barabikoranaga ibyo by'ibyo byose, akavuga ati ni ibyanjye byenyine, Imana byanze bikunze izahora. Ngira ngo burya amaraso burya ni ikintu kibi gikurikirana abantu, iyo utihamye nibura ngo bigarukire kuri wowe, kirafe gita kikazakururuka kikururuka kikazagera naho kitahagombye kugera. Mu gihe cyose wasabye Imana imbabazi ukayibwira uti rwose Mana dohora, ndi muhemu udakwiriye kubabarirwa, ariko mbabarira kugira ngo nibura urengere abo wabyaye n'abazabakomokaho. Ariko yakoze ayo mahano kica gutyo, ese abantu batije ntibabaho? Abantu badashakiye ubuzima mu bapfu cyangwa ngo bica abandi babavusha amaraso kugira ngo barye utwabo cyangwa babarye, ntabwo byagira gutabare no kuvaho kazungu yicaga nk'antu akabarya. Ibyo nabyo byagiye bivugwa. Ndumva rero ibyo ngibyo ari ibintu birebire cyane, ntabwo byoroshye. Rero ngo kazungu yakatiwe imyaka 10 ndetse ngo umuyobozi wa BTN afungiye mageragere. BTN nabyo ni ikinyamakuru hano gikomeye cya BTN TV gitanga amakuru menshi cyane, ndetse nyuma ya za Radio 10. Hano rero ngira ngo twari turi kubya hano ku bya kazungu ngira ngo
hano batavuga neza neza kazungu ninde ntago kugeza isaha sinabwo none nasobanukirwa kazungu ni mwene nde no wahe ibyo bimeze bite aturuka hehe yavuka he nyine nze ninde nyina ninde mu buryo bigenda bivugwa mu buryo bwinshi tunyarukira muri Senegal bavuga ko muri Senegal nyuma y'igitutu cy'abaturage hemejwe itariki yo gutora perezida wa Repubulika nuko vuga ko guverinoma ya Senegal yatangaje ko Macky Sall yemeje ko amatora y'umukuru w'igihugu agomba kuba akuba kuwa 24 werwe 2024 nyuma yaho urukiko rukuru ruvuze ko kwimura amatora bihabanye n'itegeko nshinga sibyo nakubwiye ubundi niba wishe yishe itegeko nshinga uri wagombye kubihanirwa ariko nanone siniyumvisha ukuntu perezida wa Repubulika yimura amatora kubera iki perezida wa Repubulika yagombye gufatwa mu igihe yatowe hari komisiyo y'amatora niyo yakagombye kureba icyo kintu ese bimeze gute naho kuva ngo perezida wa Repubulika yimuye itariki y'amatora kubera iki muri itariki y'amatora ntaba ari umuntu aba yaratowe abari izindi nzego ziba zigomba kumucunga ku cyerekeranye n'ikintu cy'amatora ku buryo niba manda yirangiye agomba guhita yibwiriza ubundi komisiyo y'amatora igakurikira ibyayo kugira ngo atazahuburikanye gusa icyiza cyo muri Senegal ni uko urukiko rubaye urwigenga ku buryo abaturage bashobora gukora ibishoboka byose kugira ngo barwane iyo ntambara ariko nyine burya muturage hari igihe politiki muganza cyangwa se ukabona barahako ariko burya hari ibihugu bifite abaturage bari seriye buse nko muri zanuza ni ibihugu byinshi ibihugu by'abaro byagiye bikuraho ubutegetsi bwabaga bwarigize ubutegetsi bw'igitugu Senegal ni nkaho nayo mukuru yari umutegetsi w'igitugu kuko yaraje ashaka kugira ngo yazajye kwiyongeza manda iyo ugiye guhindura ushaka kugira ngo urwanye itegeko nshinga ntibwe urukiko rwavuze ruti ibyo bintu binyuranyije n'itegeko nshinga we yari amaje deja kuriviora yari no kuzariviora ahubwo ugasanga yongeye kuba perezida perezida wa Senegal bita Macky Sall yari yemeje ko amatora y'umukuru w'igihugu yari ateganyijwe ku wa 25 Gashyantare 2024 yasubikwa habura amasaha make ngo ibikorwa byo kwiyamamaza bitangire uri kumva ni ibintu bitishimiwe na gato ndetse abaturage bigaragambya basaba ko uyu mugabo yari kuri ubutegetsi hakajyaho abandi perezida Macky Sall yatangaje ko muri mata azaha ubutegetsi uzatorerwa umusimbura ariko ahita akuraho minisitiri w'intebe wo mu ishyaka riri ku butegetsi Amadou Ba kuri ubu guverinoma ya Senegal yatangaje ko Macky Sall yemeje ko aya matora agomba kuba ku wa 24 werurwe itangazo rivuga ko perezida Sall asheshe guverinoma wari minisitiri w'intebe Amadou amusimbuje wari minisitiri w'umutekano Sadiki bityo agomba gukurikirana ibikorwa by'amatora bivugwa ko uyu Amadou Ba ategurirwa kuba perezida w'iki gihugu uko rero gutangaza itariki y'amatora bishimiwe cyane n'umukandida ku mwanya wa perezida Anta Bakari wakomeje gusaba ko amatora yakorwa vuba yabwiye yo bikinyamakuru bita leta ati ndatekereza ibi bintu ari byiza iyi niyo mpamvu nakomeje kurwana mu byumweru bishize kuko twari tuzi neza ko amatora ashobora no kuba mbere ya tariki ya 2 mata nubwa mbere rero muri Senegal hari habayeho ibikorwa byo gusubika amatora y'umukuru w'igihugu inshuro rero enye habayeho guhererekanya ubutegetsi binyuze mu matora kuva mu 1960 igihugu cyabona ubwigenge baza rero yungu ni warutangiye bivanga mu gihe cyose bagiye habaho guhererekanya ubutegetsi ntamaraso amenetse ntacyo ariko kubera iki ni warutangiye Macky Sall bavuga ko ari n'umukozi w'abafaransa cyane cyangwa ari Somambike niwe warutangiye bivangavanga byica nabi ubwo rero Senegal yubahwe n'abaturage baho bokeje igitutu uyu warutangiye kuzana igitugu kuba abantu baherekanye ubutegetsi mu mahoro ugatangira kumva ko uzaza kuvangavanga ibintu ntago rwose ari ibintu wavuga ko bihesheje icyubahiro umuntu uwo ari we wese waza mujyo w'ubujya gitugu nuko rero hano mu Rwanda nanone tugarutse gato bavuga ko umuyobozi bwa BTN afungiye imageragere njya muhunda kubwira nini iwabo w'abantu bose nta utahagera buri ugezeyo nibwo umenya abantu bakomeye hari abadepite hari aba kibose ari babampora iki ministre kaba umudepite akaba ibiki hagiye ministre ngabo hagiye
muri gereza hagiye perezida wa repubulika burya nibyo mbabwira ngo icyo waburyo cyose urubaka gereza urayigaburire ariko uteganya nawe ko ibyo ngibyo nitaye mushobora kubiryaho niyo mvuta utagombye gufata imfungwa ngo zifate nk'iki cyose kuko nawe jo wakumva byakugendekeye gutyo ugomba kureba uti kugira ngo uburenganzira bwabo bwubahirizwe bwo kurya kunywa kuryama kudahondagurwa kuburana nta uteganya yuko ibyo ngibyo bishoboka cyose nawe biriya nta hano takwirwa usekera undi nta mugabo burya ngo ibihe bibi ntawe ubicura undi niko bimeze arabirwa rero basaga ngo dore ngo barafunze ngo ni interahamwe ngo mugire gute kandi ugasanga n'intore zirafunze cyangwa se n'abandi si byose baba muri iki niba ariyo aho bita ba depiterize bande n'abandi benshi bariyo ibyo ni ibintu bizwi nuko rero twirebereye urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha REB rero rwatangaje ko Wabituwera Pacific Ahmed umuyobozi wa BTN akaba n'umunyamigabane wayo yagiye gufungirwa muri gereza ya Nyarugenge mageragera akurikiranywe ibyaha byo gutanga sheke zitazigamiye bisanga ibindi byaha yari yarahamijwe n'urukiko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha REB ruheruka gutangaza ko ku wa mbere werurwe 2024 rwafunze umuyobozi mukuru wa BT wa televiziyo ya BTN akaba n'umunyamigabane wayo Uwera Pacific Ahmed akurikiranyweho icyaha cyo gutanga sheke zitazigamiye zose zifite agaciro ka miliyoni 11,974,772 na 72 ni menshi ni icyaha rero REB ivuga ko yakoze mu bihe bitandukanye aregwa gutanga sheke zitazigamiye ubwo yaguraga ku bantu ibikoresho binyuranye birimo televiziyo za rutura iyo bica Head TV umuvugizi wa REB Dr. Murangira Bitsiyeri aheruka kubwira Umuseke ko uyu Uwera Pacifique n'ubundi yari afite ikindi kirego ari gukurikiranwaho cyo gutanga sheke itazigamiye akaba yari yarahamijwe igifungo cy'umwaka umwe n'urukiko tariki ya 21 Nyakanga 2023 nibwo urukiko rwamuhanishije icyo gifungo cy'umwaka umwe n'ihazabu y'amafaranga miliyoni 8,556 n'amafaranga 48 umuvugizi wa REB Dr. Murangira Bitsiyeri yabwiye itangazamakuru ko yahawe iki gihano adafunze urubanza rero rwabaye itegeko kuko rwateweho kashe muza akaba agiye kurangiriza igihano yahawe urumva kibaye cya ati uru rubanza rwabaye itegeko nirwo rwashingiweho yoherezwa mu igororo rya Nyarugenge mageragere kugira ngo arangize igihano yakatiwe n'urukiko urumva icyo byose bya bintu byo kugira nyine ubwo nta kundi ubwo nagiye kumva ku bwa mageragere nyuma mbabwiye ngo iminsi mibi ntawe yicura hundi iyi minsi ari mibi nyine ntago iba yoroheye abantu rero mu Rwanda rero ubuzima buracyakomeye bavuga ko abaturage akagari ka Musumba mu murenge wa Nyamirama ho mu karere ka Kayonza baranenga uburyo bari kwakwa ku gahato amafaranga 1,000 yo kugura moto y'akagari kugeza ubwo uyabuze afungirwa ku biro by'akagari akahava ayo mafaranga abonetse ariko ndakubwira ngo abanyarwanda ngo umuturage ku isonga umuturage ari kumusonga he biro by'akagari ka Musumba ngo abatuye akagari ka Musumba mu murenge wa Nyamirama ho mu karere ka Kayonza baranenga uburyo bari kwakwa kugahata amafaranga 1,000 y'u Rwanda yo kugura moto y'akagari koze moto y'akagari mwabwiye leta ikayibagurira kugeza ubwo uyabuze afungirwa ku biro by'akagari umva abaturage mwaragowe muzakwaya mitiwere mwakayamukiya yirondo ayibishingwa aho umutekano hayibikiye moto koko uzi ko wagira ngo abanyarwanda bagize gute hano rero ndabona ni kuri Radio TV 1 yanditse inkuru ndabona abaturage rwose bakanuye amazi ari kuri bati twaragowe umva kana agahato rwose karenza agahato mu kandi twigarukira hano rero mu kagari ka Bisokeho mu murenge wa Kinigi ho mu karere ka Musanze ngo hari abaturage bahangayikishijwe n'urugomo n'ubwambuzi rukomeje gukorerwa n'itsinda ry'insoresore ryiyise aba public dore ko ngo basigaye banafungisha ibikorwa by'ubucuruzi bavuga ko ngo bari ku burinzi ariko izi nsoresore mwakabyara mu kagari ka Bisoke mu murenge wa Kinigi izi nsoresore zigize zitya ngaho ngo abuzukuru ba shitani ngo ku Gisenyi batahava Gisenyi umutekano ni wose kubera Kongo
mu majyaruguru umutekano uteye ubwoba kubera gukeka ati wenda ibi byaturukanga njye nibaza insore sore kandi tuzi konsantrasiyo ihari n'ukuntu ibintu bimeze hariya izi nsore sore zihora zihungabanya umutekano mu baturage zituruka he koko nyamara aha hantu aha reka icyo navuze reka nicecekere bavuga rero ko abatuye isanderi ya mishenyi rero mu murenge wa Kabarore mu karere ka Gatsibo baravuga ko barembejwe n'ubujura bukabije muri ako gace ngo cyane cyane ubw'amagare bityo bagasaba inzego zibishinzwe kugira icyo zikora mu gushaka guhashya ubujura urumva rero kuko ni ibibazo biri mu Rwanda byose turi kugenda twiganiraho bimeze bite ariko dore indi nkuru ibabaje inateye agahinda cyane abakora ubuhinzi bw'ibisheke mu gishanga gitandukanye akarere ka Gasabo n'akarere ka Kicukiro hafi ya pariki ya Nyandungu bari mu gihirahiro nyuma yo kubwirwa ko mu minsi 20 baba bamaze gukuraho ibikorwa byabo none abahisi n'abagenzi bari kubyangiza bitwaje ko ubuyobozi bwabakuye muri kumva ni igishanga kinini cyane ubona kiri hafi ya pariki ya Nyandungu hano kuvuga ibisheke byari birimo bimeze neza abaturage bacaga ibisheke bakagurisha bameze neza ariko rwose ngo mubikuremo cyabindi tuvuga politike yo kwicisha abantu inzara politike yo kwicisha abantu inzara abanyarwandakazi ikitwaye tuyivugaho ariko ibi ngibi biteye agahinda biteye kwibaza mbega ntago wabona uko ubivuga ya tuvuga tuti ibiri mu Rwanda ntibigira itangira hari ntibigira niherezo ariko burya nta cyabuze ikizi itangiye kitagira niherezo avuga ko mu murengero warambura mu karere ka Nyabihu hari abaturage ba rero baranenga uburyo umuturage ugiye kugororerwa muri transit center ya Karago aho hoterwa agakubitwa bikiyongeraho ko no kugira ngo uwajyanyweyo atahacibwa amafaranga kabone niyo nta kosa yaba baba bamusanganye ibyo ngibyo ni ibibazo biri mu banyarwanda urebye ukuri abaturage bameza abaturage barahangayitse ariko dore ibyo ngibyo kujya muri transit center kugongo kugiye kugororerwayo ugakubitwa ukagira gute ariko se munyarwanda abanyantu no gufungwa nano nta n'itegeko rigufunze nimurangiza ngo amagereza yaracitse amagereza ibyaha birabura abantu bagashakisha ibindi byaha kuko nk'aba baturage barivugira bati kabone nubwo nta cyaba bagusanzeyo ariko se cy'ubundi cyo babagorora ni igice kugorora byitwa ngo iki ndashaka kugira ngo bisobanukirwe icyaha cyo kugorora ni iki baba bagorora kandi ari icyaha ikintu kinyuranyije n'amategeko ntabwo kiba ari icyaha niba umuntu wenda anywa urumogi cyangwa se agira guta mu biyobyabwenge hari itegeko rihana ibiyobyabwenge cyangwa binywereye mu ruhame niba umuntu atukana ari itegeko rihana gutukana umuntu agiye kugororwa iki muri transit center tujye tuvugisha ukuri uretse kuba ugiye kumuhohotera no kumwica rubozo hari ibyo abaturage bavuga ugiye kumubuza ibyo yagombye gukora umuntu uramubonye ngo ntagwaye ku icupa ngo baramwanditse umuntu ngo kubera ko ngo ubona arya ngo arya adakora cyangwa ngo adakora wese uriya muntu we ngo tubona mu icupa ngo akora hehe na twagiye tubaha ingero zo zigiye zinyuranye twiga tubigarukamo ibintu rero biteye agahinda yawe ibintu biteye agahinda mu buryo bugaragara aha abayobozi b'akarere ka Nyanza baratangaza ko bugiye gusuzuma ireme ry'umwanzuro rekiwa Saint Trinite de Nyanza cyafashe wo kwirukana burundu abanyeshuri 8 bigaga mu mwaka wa nyuma usoza amashuri yisumbuye kibashinja guteza imyigaragambyo mu kigo ngo barabirukana kuko ngo cyabashinja guteza imyigaragambyo bo reka twiganire ku musozo wenda w'ikiganiro iyo byose twaje duciye mu bintu biraha mu Rwanda aravuga ati mu Rwanda bwakeye gute bimeze gute ariko tunyuze hirya no hino turebere kuko ibintu bimeze hano mu Rwanda ntabwo bavuga ko ibintu byoroshye urumva ko ubuzima buragoye abaturage kubibazo ugeze ubwo abaturage bajya gufungwa ngo ntabwo batanze amafaranga ngo ya moto ngo ntibatanze amafaranga ya moto umwana arajya kwiga ku ishuri ngo agomba kujyana wenda ngo wiga infirimiyeri ngo agomba kujyana imakasi ngo agomba kujyana ibipimo ngo agomba kujyana ngo cyakindi bapimisha umuvuduko w'amaraso ugasaba karasi irimo nk'abanyeshuri 50 bajyanye ibyo bingi byo 50 byakagombye kugurwa n'ishuri bikaba biri muri laboratwari y'ishuri umwana ajya kwiga yikoreye laboratwari mwo kabyaramo kandi yanatanze minerivare
Ok Imana ibarinde rero ni mwizerwa Silva Perezida PES imbere kuri Kigali mu Rwanda Kigali nahagaruka mugire ibe byiza ciao.